ikipe ya polisi murazi kisanzwe yakiriye kuri stade imuhanga yari yakiriye kuri Kigali Pele Stadium nyuma y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yakiraga ikipe ya Benin n'ikipe ya Pele yakirwaga rero n'ikipe ya polisi kuri Kigali Pele Stadium ku munsi wa gatandatu saa 9 zuzuye ego yagiye gukina n'ikipe ya APR mbere yari yakinye imikino yayo irimo nk'umukino yatsinze mo Rayon Sport ibitego bine kuri bibiri abantu baravanga Rayon Sport nti hari yuzuye ni Rayon Sport byibura ubona isa nkigwirana cyangwa ubona ibura byinshi ariko yaje kubikonfirima ifata ikipe ya APR FC bisinda ibitego bibiri kuri kimwe wabonaga amashami Vince buryo yarapanze ekipe ye ubwo tuninjira mu mukino mo indani yarapanze ekipe koko nk'ikipe ishaka gutsinda niba twarabonyemo umukinnyi nka Mugiraneza Jean Baptiste umukinnyi ukuze tukabonamo umukinnyi nka Savio ubwo ndavuga uyu Savio Nchuti Nchuti Dominique ukabonamo kapiteni Rutanga Eric Kamotera ubona ko n'abakinnyi bakuze banyuzeho no muri ama ekipe ego banazi igisobanuro cyo gukina uyu mukino cyangwa banazi igisobanuro cyo kubona amanota 3 kuri uyu mukino nicyo Mashami Vincent ubona ko yitayeho niba twarabonye umukinnyi nka Rutonesha Hesbon Hesbon n'umukinnyi uri muri forme yavuye muri Gorilla ameze neza aza muri Police niwe wakinaga ariko kubera ko Mashami Vincent nk'umutoza watoje APR nk'umutoza watoje ikipe y'igihugu kubona nararibonye bwe yararebye abona uyu Hesbon yego ari mwiza ariko none kumushyira ku ntagara wo gukina derby ya APR na Police ni match harashize imyaka 11 ikipe ya Police itazi kubona amanota 3 itazi kubona amanota 3 ubundi cyo yakoraga nuko ni nota rimwe so ikindi wenda twabona kuri Police ni Police yari maze munibuka Police itangira fazari ikuno yari meze yari struggling yego kuko barabyibuka mu manota 9 yari ifite mu busa ribyibuka bamanzi nyagatare nabo cyabatari batsinda ibitego kimwe ku busa baraza n'imikino yose Mashami turavuga cyane iri mu makipe yagerageje kwifatirwa ku gahanga na makipe matoreka mbivuga gutyo uko barabyibuka n'ikipe ya Espoir imwe mu mikino yatsinze mi Police abantu bakavati Police bizagenda gute n'izina Police na n'ubuyobozi niki ariko nako byibura Mashami Vincent tushe yiwe muri Police iragaragara niba afashe ikipe nka Rayon Sport akayitsinda byarahirukaga 2015 agafata 2018 agafata ikipe ya APR akayitsinda urumva niba harashize imyaka 11 abakinnyi ba Migi abakinnyi ba Savio abakinnyi ba Rutanga bakuru nabo bafite icyo bagaragaje sinkeka ko noneho nyuma yuko iyi Police ikoze ibi ngibi bazahamagara ikipe y'igihugu noneho akabaramo umukinnyi wa Police nako Police byibura icyo yakoze nuko igikombe bavuga kaperi ishobora kuba yagitaka ntekereza ko iyi Police yumvise akababaro k'abanyarwanda cyangwa se k'abantu igihe bamaze bayininga ni Police yafite Swadi guhera ku muzamu kugeza ku mwataka baremereye kurenza abandi makipe bavuga ngo nta mukinnyi uri muri Police utaraciye muri PR utaraciye muri Rayon Sport utarakiniye Amavubi Police ihabwa buri cyose wenda bano baba abo ngabo bihorera bamugisha Didier bayavuze yabivuze wose mu Mavubi yarahamagaye inshuro zirenga zinga wose we yarahamagaye wose yarahamagaye Police usibye niyo Swadi ifite bacye makipe akomeye bagahamagara mu kipe y'igihugu Amavubi bakomeye bazwi Police ni ekipe ibona buri kimwe cyose ikeneye ku gihe ibe umushahara ibe prime bayibonera ku gihe Police ntigira ibintu by'ibirarane abanyarwanda bati Police kuba ibona icyo ishaka igihe cyose gishakiye bituma igira umurengwe niyo mpamvu idakina ibyo dushaka twebwe kubera ko ikintu cyose kineye irakibona yatsinda yatsindwa ntacyo biyibwiye Police yumvise amaganya y'abafana babo yumva amaganya bake yifitiye yumva amaganya y'ubuyobozi bwayo buyihaburi kimwe ikeneye iravuga ati natwe nk'abantu bitwa ko bakomeye mu gihugu dufite umupira mwiza dufite tushe nziza turabakinnyi baciye mu makipe akomeye tugomba kukintu dukora kigaragarira buri wese ejo bundi bakubise bibiri hafi n'icyaka banganyije ahubwo nabwo bayibye banganyije bayibye ibyo kwibabye ntabwo mbizi ko byagenze ariko nzi ko umukino ubanza abafana ba Police n'abanyamupira bose barebye umupira bagiye biramanta ko ikipe ya Police yibwe penaliti mu buryo bugaragara icyo cyarabaye yewe umupira ntabwo narebye simbizi ngo kuyiba ariko nzi ko Police yanganyije umukino ubanza uwa kabiri kazi utsinda ku buryo bugaragara irusha APR ikintu cyabayeho ku mukino wa APR na Police ni igitego cya gatatu cyagiyemo hafi ku minota 78 igitego yabivuze ariko n'umusifuzi ntiyagaragaza ko abaye offside mu kanya mu gitondo nibwo narebaga nabonyemo offside yego nayibonyemo ariko ikintu cyavuze ikibazo naho yavuye aho yavuye offside ikibazo ntabwo ari offside ikibazo ni offside umuntu navuga wakozeho decision
kuri offside n'umuntu utabishinzwe n'umuntu bitareba nje nago ndinjira ni ndakoze decision nago ndajya mu manza n'umusifuzi wa kane umusifuzi wa kane ibi ubu oya ntaga komiseri umusifuzi wa kane uri gusimbuza wa undi ego umwe ubushinzwe byindi byo gusimbuza umwe ubushinzwe inota y'inyongera ibi nibi murebe ibi biraza none se ngiye mu kibazo mfite n'ano ko uruhande rwari n'urwo none wagati yemeje igitego uhagati ni hari yake yaratarana cyemezo hagati wo kuri urwo ruhande abakinyi bari bagiye wo kuri urwo ruhande bari yakemeje wo kuri ruhande igitego cyaberewe yari yakemeje oya ntabwo yari hanitse nyine byo kuvuga yego byo kuvuga ngo yara ngo offside ariko yaratuje yaratuje nyine igitego ngo yari yakemeje abakinyi bajya no gukubura yewe nimwe tuvuga byo kutigirira icyizere ubwabo urumva avuga ati ni offside nyisifure koko aravuga ati ndindire ndebe icyo hagati avuga atabibonyese no handi muzarya iminwa mwese sango ku ruhande uwo ngo muvuga wa kane yifatiye icyemezo uko neba uwo hagati ati ngo kugifata ni uruhande yararimo bitamureba ntago nzi ibintu by'amategeko ngo ukuntu bimeze cyo kurivuga ku musifuzi wa kane no ni uruhande yararimo ni uruhande igitabo kita cyangwa namwe yabona uvuga twumve ni nje ntago nta kintu myaziho uyu musifuzi wa kane mu mategeko hari none bitewe n'uruhande ubundi nta musifuzi nta musifuzi bitewe n'uruhande uriho ubundi decide igitego bitewe n'uruhande uriho umusifuzi uruhande ego umusifuzi uruhande yari ariho umva ukuntu bimeze ntabwo ari wari ukwiye kwemeza byumve neza byumve neza kuko umusifuzi uruhande wari uri kuri urwo ruhande we ntabwo yigeze handika yo offside ahubwo umusifuzi wo hagati yaragegera wa wundi wo ku ruhande kuko yaragegera wa wundi wo ku ruhande igitego cyabereyeho avuga ko ari igitego agiye yegereye wa wundi wa kane n'aho utari kuri urwo ruhande avuga ko atari igitego niko bimeze bareze kutuye umva ukuntu bimeze itegeko hari rya tubwiye se umva ukuntu bimeze banze ubyumve niba umupira uturutse ku ruhande rw'umusifuzi uri ku ruhande akaba atabonye icyo kintu uwo hagati ntakibone niko kamaro k'umusifuzi wa kane uriya bavuga bareze nkubwire banza wumve bareze kutuye umusifuzi uruhande yari ariho reka mvuge nawe wavuze hano mu Rwanda nta vari haba mu gihe cyose umusifuzi wo ku ruhande umukinnyi aturutseho atabonye offside uwo hagati ntayibone urumva niko kamaro k'umusifuzi wa kane kubera ko nta kindi ashinzwe ntabwo ari ugusimbuza gusa niyo mpamvu yitwa umusifuzi wa kane hakaba na komiseri kane kandi buri musifuzi wa kane ntashobora gufata umwanzuro atavugishije komiseri uri kumva niyo mpamvu baba bicaye kwabo bataba bari kumwe n'abaraba benshi bo ku mpande zombi ni ukuvuga ngo njye nabyibonera erega umupira waturutse kwa Serumogo urumva afunga umupira mu gufunga umupira Serumogo watanze pasi Serumogo se uravuga uraza na Serumogo we muri polisi buretse umupira waturutse ku ruhande esisi polisi navuga na Serumogo muri Kiyovu mvuga ukuntu bimeze umupira waturutse ku ruhande uri kubyumva mu gufunga umupira yabivuze Oze yagezemo mbere yuko ahabwa pasi uri kubyumva ageramo mbere mu kwirukanka rero wo hagati buri kintu abareba abareba foto ishobora kubera aho hagati niko se byabera aho hagati we yagiye areba ba bandi bo ku mpande ubwo ku mpande niba ararangaye simbizi wo ku mpande rero mu kurangara kijyamo nta kintu yakoze nta reaction nimwe igeza akora ntiyamanitse igitambaro urumva ntiyamanitse igitambaro ntiyemeje igitego yaratuje wo hagati nawe aratuza uburyo gukura niyo mpamvu rero uriya wo ku ruhande utari uri kuri urwo ruhande wo ku ruhande wa kane nta kindi aba ashinzwe kureba burya buretse mu bwira cyavuga buretse icyo kintu n'undi mukino wari wakibonamo buretse ibyo byihore oya icyo kintu n'undi mukino wari wakibonamo wowe niwe wakibonye wowe dufate si byo reka amatwi mbanze nkubwire oya wowe reka mbanze mvuge ko turi kuburana akisiyo reka nayize pointi yanjye wowe fata umukino uzana akisiyo n'uwo byabereye ntabwo byemeze ndumva ndende ntutuma ndangiza reka ndangize ingingo yanjye tanga umwanya nawe uravuga urumva arata umusifuzi ku ruhande nimba ari umuntu usimbuza areba na akisiyo zose ziri kubera mu kibuga mu gihe abandi barangaye nimba ku ruhande yarangaye umupira waturutseho wa hagati akaba atabibonye bitewe n'ibindi yarebaga kuko burya bareba abashondana uwategura undi wagira iki offside ntayo yabonye uri kumva mu kuyibona undi waba ushinzwe kuyibona umusifuzi wo ku ruhande nawe ntayo yabonye niyo mpamvu rero umusifuzi wa kane afatanyije na komiseri bo barebye akisiyo yabaye igusha ku gitego basifura ko yari offside uri kumva kubera ko uwo ku ruhande nta kintu kimwe kigeza kureba agumye ahagaze hamwe uwo hagati ni uko bitewe n'ibindi yarebaga ntacyo yabonye bisifurwa n'abo ngabo bero ku ruhande umusifuzi wa kane na komiseri bemeza ko ari offside uri kumva niyo mpamvu rero usanga ibura habaho icyitwa VAR urumva niyo utava umusifuzi wa kane uraba ni nka VAR hano mu Rwanda uraba ni nka VAR hano mu Rwanda kuko nta VAR ihari ave ni musigo igihe ndanari gusubiriramo igihe warebe umupira wari wabona action nk'iriya mu kibuga
ubona umusifuzi aturutse ku rundi ruhande akaza kwemeza igitabo cyo ku rundi ruhande Nibaho afesiga. Nuko abakinyi ba polisi yaba abakinyi yaba batoze yaba komite ndetse na staff babonye ntsinzi iyo uretse tonde ariko wite witandukira bandi usobanuke cyo iyo umvase iyo iyo ntsinzi itaza kuboneka uje kureme interview ya mashami uje kureme interview y'abakinyi urumva yewe nahantu hose umvase yewe nahantu hose kumbuga wane niba ari kintu cyari kurombereje n'icyo no kiri umva nkubwire natwe niyo mpamvu wahakanye niba ari kintu cyari kurombereje nabigusubiremo nabwo umusifuzi aturuka ku rundi ruhande ngaze kwemeza igitabo kitari ku ruhande rwe buretse umvuke hose y'abanyarwanda kucyitwa umusifuzi kucyitwa umusifuzi yitwa umusifuzi ngabe umwasista ariko ku ruhande rwe bahumva kandi ni na assistant referee ku ruhande rikariho none se mpamvu na assistant referee ku ruhande ariho ariko ubundi yego uzaba referee cyaricyo nabo sifuzi bahe aba referee nyina abasifuzi bari mu kibuga none se uwo kibuga ntago ari umusifuzi rero na dorichozo rwo ufite muri cyo ngicyo nako ngo umusifuzi ku ruhande ni umusifuzi ariko Ariki areba ibiri ku ruhande rwe se tu rero umva ukuntu yitiranye ibintu maze umva se aho bindi kukubwira uko byumva nako ngo assistant niyo mpamvu aba basifuza ku ruhande umwe akaba ari ku ruhande rumwe undi ari ku rundi ruhande uwo musifuza ubwira atari ku ruhande rwe nuhuhe uyu musifuzi naje kwemeza igitego nuwe wacyemeje burete wumva abanyarwanda ngabo nziza niyo mvuga yari he umusifuzi yari he yaturutse ku rundi uza umva se urebe yaturutse ku rundi ruhande umva se wongeye ujya kureba highlights umva se itonde sinakubwiye wongeye ujya kureba wowe wamwumvise muri uyu mukino ni ukuvuga ngo mubyumve neza mu kibuga hakaba hari abasifuzi batatu uri kumva yego batatu hakaba n'abandi babiri bari ku ruhande uwacyemeje yari muri abo babiri bo ku ruhande ntabwo ari ku ruhande ku rundi ruhande ruri mu kibuga uri kubyumva ntukitiranye ibintu ariko uwemeje igitego yaturutse muri abandi babiri bo ku ruhande arimo komiseri n'umumanika iminota isigaye nubura nawe ari umusifuzi wa kane niwe wemeje itego ntabwo ari uwa gatatu wowe ngatura ku ruhande ngo rwa ruguru wenda ngo rwa polisi azemeza itego cyo ku ruhande wongera ugende ukore video analysis kandi aratubwiye ngo wacyemeje ngo waturutse ku ruhande rutaruguru uriya musifuzi wa kane impande zose ziba ari iziwe nicyo ashinzwe ataruguye ni uruhe ubwuzi ikintu umusifuzi wa kane urumva ukuntu yari abeshya abanyarwanda ubwuzi ikintu umusifuzi wa kane ashinzwe mu mukino nyine ikintu umusifuzi wa kane ashinzwe mu mukino ni ikihe umusifuzi wa kane inshingano za mbere zimureba mu mukino ni inshingano eshatu izihe za mbere inshingano ya mbere abafite aba inshingano ya mbere ni ugusimbura umusifuzi wo hagati igihe agize ikibazo iyo ni inshingano ya mbere umusifuzi wa kane urakoze komeza inshingano ya kabiri ni ukurebana n'ibi bintu by'iminota y'inyongera ndetse no gusimbuza abakinnyi gufasha mu gusimbuza abakinnyi nyine kuri buri ekipe ibi ngibi byo kujya gusifura kutavuze ya gatatu kuvuze ebyiri urumva wowe neza ya gatatu nakubwiye inshingano eshatu reka nzi gusubira nkuko uzumve neza avuze zingahe maze urumva wowe nakubwiye inshingano eshatu nazi gusubiramo niba utavuze ni izihe iyi nshingano ya mbere ni ugusimbura umukinnyi umusifuzi wo hagati igihe aramutse agize ikibazo yego inshingano ya kabiri ni ukurebana n'iminota y'inyongera iminota y'inyongera nyine kuri iriya minota y'inyongera baterekaho inshingano ya gatatu ni ukurebana no gusimbuza abakinnyi izo nshingano z'abasifuzi izo nizo nshingano z'umusifuzi wa kane wazibonye hehe wazikuye wazisomye hehe wowe kuki uri kumva buretse kuroga abantu wazikuye wazibonye hehe izo nshingano z'umusifuzi wa kane uvuga wazibonye hehe ahubwo sikurikirana umupira uko utazi inshingano z'umusifuzi wa kane ni ikibazo kinakomeye niba ukurikirana umupira utazi inshingano z'umupira hari abantu batemerwa gukosorwa hano si yumva nkubwiza ukuri ahubwo wowe wibeshye abantu uze kuza tujya muri documentary z'imisifurire wongere wicare usome amategeko usome amabwiriza rero kibi cyawe uvuga cyane utatumwe uvuga abasifuzi agenderaho tega amatwi nkubwire wisakuza nakubwiye ngo umusifuzi wa kane igihe abasifuzi bari mu kibuga hagati batabonye fote yabayeho kuko mu Rwanda nta VAR ihari cyangwa se n'ahandi hose nicyo kinashinzwe kandi agafatanya na komiseri uri ku ruhande komiseri ashinzwe ikize komiseri w'umukino
ucyagase ki cyemezo umusifuzi yafashe cyaturutse kuri we gusa cyangwa yavuganye na komiseri komiseri ashinzwe imigendere imigendekere urakoze cyane gusa nubirangije komiseri ashinzwe imigendekere none se mujye komiseri ugiye ngo yanze ikintu bakemeza bo hagase nibyo umva se reki debate isoze ariko nge maestro wowe uje twicare dusubira muri debate uze dusubira muri documentary z'imisifurire n'amategeko n'amabwiriza agenga abasifuzi ni umusifuzi wa kanarimo ndetse na komiseri gira ikintu umubwira hanyuma tuve kuri iyo ngingo ntacyo kumbwira afite oya kubera iki se kandi nagira icyo abwira abanyarwanda wiri ntacyo kumbwira abwira wowe utabisobanura nagira icyo abwira abanyarwanda wowe yabyivugiye ko atabisobanukiye ahubwo nagira icyo abwira abanyarwanda wiri ntacyo kumbwira afite nakubwiye ngo nyereka itegeko aho ryanditse ni ibuze ikintu iki mu gihe utari kunyereka itegeko ntacyo kuvuga ahubwo mumbare tugende maestro ufite icyo ambwira waze kuza tujya muri documentary z'imisifurire tubisubiremo abirebe nge bimwereke mubinzanire ejo nibwo nzabikora hano sebo nabikubwiye ntacyo nshaka ni ndo ngibyo yego dusoza kuri ingingo nicyo cyo nababwiye nuko aya manota kuri police yabonetse urumva yataboneka mwari kuza kureba ibikurikira nta cyari kuba nta cyari kuba ibyo byego nakubwiye ubu se ukeka ko ibyo ngibyo ahubwo usibyo ko nubu ngubu hanyuma usibyo ko nubu ngubu bitaricara sibyo nubu ngubu ntago biricara ariko nyine hanyuma iyo APR vuga ikintu cya mbere cyane buretse nkubwire iyo polisi iza kubura inota itakaze iza gutakaza inota na rimwe buri amanota APR ko yabuze na rimwe kandi bayibyigaceceka hari utarebonye muri twese ahangaha ko bayibye igitego APR ntacyo bayibye kandi ubushize yarabyemeje mwamwumvise mwabyumvise ubushize ntabwo yemeje ngo bayibye wowe wanabyivugiye wabyivugiye ahangaha niwe wabyivugiye ahangaha tupfa kuri APR na polisi jya ku bindi tupfa kuri APR na polisi niba ukuzana wowe niba ukuzana indi mikino mureke ingingo tuyiveho Ivan nawe dufite iminota mike yababarira nabarije ujya kuri vinga ingingo nta kintu tuyivuzeho